rero dukeneye kwiga je adversaire dukeneye kwiga strategy nyinshi zo kontrataka aba bantu kuko nabahanga kuba ari abahanga none akaba ari nabantu bakora analyse akina yanaliza na adversaire akavuga ati uyu muntu ari strong muke kuko akenshi niyo watatse umuntu bwa mbere ikintu tandansagira abari yo côté fort abari yo côté fort niba watatse umuntu kabona zamu yakagura tuvuga ati uyu muntu ndamufasha uyu muntu n'umunyamaguru ugahita uyeranja ku buryo uhangana n'umuntu w'amaguru buryo nawe ukoresha ingume kuko aho niho ubushora kuba batsinda turabona rero mu Afrika yepfo Binance Justin akabaye gura na Mahmoud Taha Tarex minota ni ibiri niyo bakina abana bo bakaba bari muri kategori y'ibiro bagira ngo biri munsi ya 26 aba rero nabo urabona ko abagaho urana cyakintu navuga gejo muri kategori aba batipe bo muri Egypt abarabu ba making a show nanone kugira ngo batware imidari myinshi ba making a show ko ba forma muri kategori y'ibiro baba bafite mu muntu nta na hamwe bashaka kubura umuntu Prince ufite ahantu harimo muri kategori ubu ufite amahirwe yo gutwara imidari myinshi ariyo cyo gitandukana n'abantu ugasanga twebwe nuko twagize nk'amahirwe ariko bo barafite na moyen bien sûr bafite na moyen n'ubushobozi ku buryo bashobora no kumuvingana abo bantu bose na kuba traininga kuba forma no gukipinga weight zabo buriya ni strategy nayo kugira ngo ba keeping umuntu muri kategori y'ibiro bavuge bati wowe kuva uri muri ikipe kuzana induva musaza uzaba uri muri modo 65 uzaba ukina munsi ya 65 bagakipinga ibyo biro byawe ukabigumana gutyo bazi rero gutegura cyane bano bagabo babarabu niyo mpamvu ubona nabona n'imidari myinshi of course urumva muri buri kategori baba bamaze kumetriza bati wowe aho ushoboye nahangaha ibintu byiza cyane bituma bagenda babona iyo midari nkeka ko iki nacyo ni kimwe desatatare wamubonye tayari Tareke yamaze kugera amanota 5 kwari iki nicyo cyakindi cyabo cyo ku making a show ko ariwe inota rya mbere ni iryanjye iyi nota rya mbere ari ryawe buriya nta gushobora kumutsinda ngo namurusha amanota we niyo wabigwa confidence ni kubigwa confidence ku buryo munanganyije watsinze bwa mbere inota ni uhite uba valide ni upass niyo mpamvu rero nk'uko uri kubibona umwara uri hariya making a show akoresheje za capacite ze zose bwa bu technique ya speed ya force ya rapidite aka making a show ko gutsinze abaye uwambe ye kukubona minota yakubonye minota rero kugira ngo uzamwishyure cyane cyane noneho kuri finali nk'iyi ureba umudari hariya no gushyira imidari hariya nayo kiba ari ikintu kisaba k'umuntu umuntu kumutsinda ariko reba umudari biba bigoye cyane deje urumva yamaze gushyiramo de France nk'amanota agera ku 9 amanota 9 deje urumva ko kugira ngo uzayakuremo rwose ni ibintu biba bigoye cyane hano ni na suplese urana abo batifu bori na suple ubonye na suplese nayo iba yabafashije cyane kuko ubona ko aragufenta ngo aragiye akagusigira akaguru biriya bintu utagororotse ndakurahiye ntabwo wabyishoborera.